Ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo Rwanda, twizere yuko aho muri hose mukomeje kumererwa neza. Ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ni mu buryo burambuye. Njye ndi Gloria Mukamano. Reka tubwire ko abagize inteko itora mu ntara y'Iburasirazuba bishimira ko mu migabo n'imigambi y'abagore ba none hasigaye hagaragaramo ibikorwa bifatika bijyana n'iterambere. Ibi rero babigaragaje ubwo abagore 46 bo mu ntara y'Iburasirazuba biyamamarizaga kuzajya mu myanya ingana na 30% bemererwa mu Nteko Ishinga Amategeko, umutwe w'abadepite. Reka tubibaze John Bicampaka. Mu kigo cy'amashuri New Life giherereye mu karere ka Kayonza niho abagize inteko itora icyiciro cy'abagore bazindukiye baje kwakira no kumva imigabo n'imigambi y'abiyamamariza kuzajya mu Nteko Ishinga Amategeko, umutwe w'abadepite. Abagore biyamamaza babanje kunyura imbere y'inteko itora mu gisa n'umwereko. Mu kwiyamamaza, buri wese yahabwaga umwanya ungana n'iminota 4 akajya imbere yabo yifuzaho amajwi, akiyamamaza akanasaba ko bazamutora ngo azafatanye n'abandi kubaka igihugu. Abumvise imigabo n'imigambi y'abiyamamaza bashima abagore bagaragaje inyota y'ibikorwa bifatika biganisha mu cyerekezo igihugu kirimo. Abagore bamaze gutinyuka cyane, bamaze gutinyuka kuko baravuga ibintu bifatika. Ubundi imyaka ishize usanga umugore ahaguruka muri 30% ukumva aribanda ku iterambere ry'umugore, akumva ko gusaba abagore amajwi ari ukuvuga umugore gusa. Ariko bitandukaniye n'abarimo kwiyamamaza ubu, nibura bafite intego zifatika, haba mu burezi, haba mu buzima, mu bushakashatsi, mu mihindagurikire y'ikirere. Urumva pe bafite imigabo n'imigambi ifatika. Imigabo n'imigambi yabo irasobanutse ko bagiye bakomoza ku nkingi z'iterambere dufite, bagiye bakomoza ku batishoboye, bagiye bakomoza ku burezi, bakomoje ku bworozi, bakomoza no ku rubyiruko. Muri make byose babivuzeho. Barashoboye kubera ko bavuze ko bazakura abana mu mihanda, bavuze ko bazadufasha mu by'uburezi bw'abana, abana bakabarinda kwandagara. Cyane cyane turashimira Perezida Kagame wabashyizeho akashyiraho amatora y'abadepite twikundiye. Imigabo n'imigambi numvise kuri aba bategarugori ni uko batwemereye yuko ibyo bagiye gukora bagiye kuzabikora bakabishyira mu bikorwa, bibaye ngombwa baduha umuriro, bakaduha umuhanda, kuko Umurenge wa Kabare dukeneye umuhanda cyane. Umuhuzabikorwa wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu Ntara y'Iburasirazuba, Kayiranga Rwigamba Frank, avuga ko ibikorwa byo kwiyamamaza bigenda neza kandi abiyamamaza bakibanda ku ngingo ziha icyizere inteko itora. Bafite gahunda zisobanutse, bose uko ari 46 ukunyuza imbere aravuga ngo bizaba ku nteko itora kugira ngo izashobore kureba uwo yahitamo, kuko urebye aho twahereye mu Bugesera ku itariki ya 24 bose nta n'umwe wasibye, kandi buri wese agasobanura gahunda ye neza, imigambi afite, ibyo yakoze, ibyo yifuza gukora. Ukumva rero arasobanutse, ikibazo kikaba wenda mu kuzabatora guhitamo 6 twifuza mu ntara y'Iburasirazuba. Aya matora y'icyiciro cy'abagore azaba ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa Nyakanga. Inteko itora mu ntara y'Iburasirazuba igizwe n'abasaga 30,000, barimo abagize komite y'inama y'igihugu y'abagore kuva ku nzego z'imidugudu kugeza ku rwego rw'igihugu n'inama njyanama z'uturere n'imirenge. Abiyamamaza bakazazenguruka uturere twose uko ari 7 tugize iyi ntara. John Bicampaka, Televiziyo Rwanda, Kayonza. Naho abashoferi b'amakamyo yambukiranya umupaka wa Cyanika n'uhuza u Rwanda na Uganda barasaba ko bashyirirwaho parikingi izo modoka. Reka tubibaze mugenzi wacu Robert Byiringiro. Ku mupaka wa Cyanika mu karere ka Burera hagaragara amakamyo aparitse mu muhanda ariko avanye cyangwa ajyanye ibicuruzwa muri Uganda, mu Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abashoferi b'ayo makamyo bagaragaza ko ikibazo cyo kutagira parikingi kibabangamije. Uko urazitwaye imodoka nini bikaba ngombwa kutegereza ukabanza ukabona impapuro. Iyo bitinze niho usanga umwanya ubuze, hari ababa bari kuva mu Bugande bakabura uko baza, kandi nabo baba barangije gukoresha dosiye zabo zo kuva mu Bugande binjira mu Rwanda bakomeza bikanga. Hakaba n'ubwo amasaha adufashe yuko bafunga umupaka 2:00 bikaba ngombwa kurara mu Bugande kandi bari gukomeza kugagenda. Mu dukore nk'ubuvugizi bakadufasha bakaduha parikingi ingari, byatworohera kubera ko hari nk'umuntu urara inyuma y'igihugu kandi atari kurara kubera yabuze ahantu parika. Biratugora usigara ugomba no guhagarara iri inyuma cyangwa se ugasanga baguteye na fine ngo uhagaze nabi muri ibyo bintu byose kubera iparikingi ntayo. Twifuza ngo niba imodoka ije ivuye Ruhengeri cyangwa ivuye Uganda ikabona aho ihagarara nta kintu kikugoye.
ni ikibazo kandi bahuriyeho n'abaturage bakoresha umupaka wa Cyanika. Urabona umubyigano izo modoka n'abagenzi biba bibangamye cyane kandi urabona ko ni benshi. Bisaba kubera yuko habaga igihe nk'imodoka zibaye nyinshi kubera umwanya ari mutoya, noneho bumwe ukaguma uri kugenda uri kwipfunda kugira ngo ubone uko wakora icyo ukanyura haruguru. Zini nyinshi zirateganyije, bashatse nk'umwanya bakazishyiraho abantu baje barabona aho banyura, kandi n'imodoka iri kuva hakurya ikabona ukuntu. Ubuyobozi bw'Akarere ka Burera bavuga ko uyu mwaka uzasozwa bahawe parikingi kuko hamaze kuboneka ikibanza hafi y'isoko rya Cyanika n'umupaka. Murabona hagati y'iri soko ndetse n'inyubako z'umupaka zikorera mu Rwanda Revenue n'izindi nzego haragatunganije. Ubuyobozi bw'Akarere bufatanyije n'abafatanyabikorwa mwabonye tugiye kuhatunganya kuko tumaze iminsi tunaganira ko rwose ubuyobozi bw'Akarere ka Burera bugiye kongeramo imbaraga kugira ngo igikorwa cyihutishwe, noneho babone aho guparika ibinyabiziga byabo mu buryo bwiza kandi buboneye bunacungiye umutekano. Uyu mwaka urarangira hari igikozwe. Umupaka wa Cyanika ku munsi ngo unyuraho amakamyo atwaye ibicuruzwa arenga 40. Robert Byiringiro ku mupaka wa Cyanika mu Karere ka Burera. Mu Karere ka Musanze mu Murenge wa Rwaza hari abaturage bari kugezwaho umuriro w'amashanyarazi nyuma y'imyaka ibiri ishize hashinzwe amapoto, ariko hakaza kubura rero ibikoresho ry'ibikoresho. Reka tubibaze Twishime Jadofis yafatanyije na Nigena Oscar. Mu kagari ka Bumara mu Murenge wa Rwaza mu Karere ka Musanze niho abaturage bavuga ko hari hashize igihe kigera ku myaka ibiri iwabo hashinzwe amapoto y'amashanyarazi ariko bategereza kuyahabwa baraheba. Amapoto yaramaze imyaka ibiri hafi irenga twe turi mu icuraburindi. Ngewe hano nari mfite iduka rigera muri 3,000,000. Bitewe n'umwijima abantu bose baba batashye, nanjye naganye mu rugo nsanga banyibye banyiba miliyoni. Nari mfite bw'ibura cyo ndayijyana kuri sako. Bigeze tubona badushingiye amapoto, imyaka ibiri yari irangiye. Nta muriro dufite turi mu icuraburindi. Kuko twatuzi ko muri aka gari ka Bumara twibagiwe, twasigaye mbese mu iterambere. Twatuzi ko ari aka gari kari kure cyane tutabasha kubona umuriro. Muri uku kwezi kwa kamena ingo zigera kuri 700 zo mu kagari ka Bumara zatangiye guhabwa umuriro w'amashanyarazi nta kiguzi na kimwe basabwa. Abaturage baravuga ko biteguye kuyabyaza umusaruro. Hano hageze umuriro hari udukorwa abantu bakora tukabateza imbere. Dukora ku bucuruzi, icyo zisya, twasara dukwafire, abantu bagasudira, kindi. Umwana urata mu rugo rurimo umuriro areba televiziyo, areba igihugu, areba inama zikubwiye no hino, abona abayobozi b'igihugu, bamenye perezida kubera televiziyo ari kureba. Abana rero kutiga imyuga ni uko nta munogo ari gwakabonetse. None umuriro gwabonetse bazaza bariga neza badode. Imirimo igiye kuvuka haraza amasaro yo gutunganya imisatsi. Haraza ibyuma byo kubetera abantu. Iterambere uburyo tugezeho, aba ibibanza biragira agaciro byegereye kano gasantre ka Kavumu. Hari kuba umuriro wabonetse buhagiye kuba kumanwa, ngiye gusubiza hano butike, iterambere rigende kuko abantu zajya urasanga bari kugenda ku mugoroba nta kibazo bafite. Umuyobozi wa Rega ishami rya Musanze Regis Batangana avuga ko gutinda gucanira abo baturage byatewe n'ibura ry'ibikoresho. Hagiye haba ikibazo cy'ibikoresho. Ibikoresho byinshi dukoresha bituruka hanze, yaba ari izo transformer n'ibindi bigendana nazo. Ku kigendanye rero no kubigeza aho bigomba kugera hagiye habamo gutinda, bituma koko n'abo baturage mu gihe twari twarabahaye ko cyo kuba bacanye harabayemo icyo kibazo bisa nkaho bitinze. Ariko ubikiza nuko imiyoboro yarubatswe, transformer ziriho. Uretse kuba santire ya Kavumu ihuriweho n'imirenge ya Rwaza ndetse na Rusasa yo mu Karere ka Gakenke, abaturage biteguye kuvugurura imibereho ndetse bakavugurura n'inyubako zabo. Bafite n'amahirwe kuba Tiveti ya Bumara yari yarahagaze gukora kubera ko hari harazanywe amashami akenera amashanyarazi yongera gukora urugiruko rwitabire kuhiga. Tuyishime Jadofis, i Bumara mu Karere ka Musanze.
Muyandi makuru Rwanda ruvuga ko umuryango w'abibumbye ukwiye kwihutira gutabara abaturage bari mu bice birangwamo amakimbirane mu gihe amahoro ataragerwaho ruvuga ko nk'igihugu cyanyuze mu bihe bya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda rwiteguye gutanga umusanzu wo gukomeza kubungabunga amahoro ibi byagarutswe mu nama y'umuryango w'abibumbye ihuriza hamwe abayobozi ba polisi mu muryango w'abibumbye ihuriza hamwe abaminisitiri abayobozi ba polisi n'abahagarariye imiryango ishinzwe iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu ku giciro cy'umuryango w'abibumbye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kiganiro kibanze ku gukumira amakimbirane ihohoterwa no kubungabunga amahoro u Rwanda kandi rwagaragaje ibintu by'ingenzi byakwitabwaho mu kugera ku mahoro arambye nk'uko byagarutsweho na CP William Kayitare ushinzwe ibikorwa byo kubungabunga amahoro Guverinoma z'ibihugu uturere biherereyemo n'umuryango mpuzamahanga bakwiye gukemura ibibazo bitera amakimbirane ku rwego rw'isi umuryango w'abibumbye ugomba kwiyemeza ko ushobora gutabara mu gihe ingamba z'amahoro zitaragerwaho mu rwego rwo kurinda abaturage b'abasivili u Rwanda rwizera ko gushora imari mu ngamba zo gukumira amakimbirane harimo imiyoborere kugendera ku mategeko no gukemura ibibazo mu mahoro ari ingenzi kandi bigakorwa hatezwa imbere ibiganiro n'ubwiyunge ibi ni bimwe mu bintu by'ingenzi cyane byubaka amahoro arambye kandi rwagaragaje ko hakenewe ubufatanye bw'ibihugu mu gukumira amakimbirane hirya no hino ku isi kandi ko rwiteguye kugaragaza uruhare rwarwo mu kubaka amahoro hashingiwe ku mateka rwanyuzemo Preventing conflict and sustaining peace require gukumira amakimbirane no gukomeza amahoro bisaba gushyira imbaraga mu bufatanye duharanira isi itarangwamo ihohoterwa reka twibuke ko amahoro atavuze kutabaho kubugizi bwa nabi ahubwo bivuze kubaho kubutabera uburinganire ndetse no kubahana urugendo rw'u Rwanda mu kubaka amahoro rukwiye gutanga isomo kuri ingingo kandi twiteguye gusangiza ubwo bunararibonye n'abandi bagize umuryango mpuzamahanga igihugu cyacu gikomeje kwiyemeza gutanga umusanzu mu bihugu byinshi mu kubaka amahoro arambye reka dukomereze aya makuru ajyanye n'uburezi aba basore n'inkumi bamwe barangije icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye hakaba n'abarangije icyiciro rusange ariko bose biga muri programu mpuzamahanga ya Cambridge bavuga ko ubumenyi bahawe buzabafasha no gukomeza kwiga muri kaminuza mpuzamahanga zo hirya no hino ku isi kuba narize physique na mate ubwo birumvikana yuko harimo carrière ya engineering nakunze nkunda gukora amaplan hamwe na papa nyine mu engineer iyo nabaga ndi kumwe nawe mbona ari gushushanya amazu arimo ara planninga byaramfashije ndizera yuko ari nabyo byatumye ngira iyo mpano yo kuba umu engineer kandi ndizera ariko bizamfashamo kuko kera twakikaga yuko amasiyansi ari amasomo y'abahungu ariko ubwo tugenda twegera imbere ugasanga umukobwa nkanjye arimo ariga amasiyansi bimufasha kumva yuko ashoboye nize math economics na business and mu kujya muri university ndashaka kuziga international business kubera ko urebye ibintu by'ubushora mari nabya business birimo birafata intambwe cyane mwisi kandi urabona ko bifasha igihugu gutera imbere kuzana imari gushora muri business kubona amafaranga kubona inyungu ku developing igihugu cyacu bamwe mu babyeyi bitabira iki gikorwa cy'ibiro byo gusoza amasomo bagaragaje kuri tumenya abanyeshuri bahawe haniyongeraho no gutozwa indangagaciro na kirazira ndetse bakabahakuye n'impano zitandukanye kumenya imibare kumenya igifaransa kumenya indimi kumenya byose ariko iki sumbi ibindi ni indangagaciro twabonye cyane ikinyabupfura cyane kwigirira icyizere umuyobozi w'iri shuri rya Madameri International School Complex Diana Nawatinsobia yagaragaje ko banezezwa no kubona abarangiza muri iki kigo bakomereza amasomo yabo hanze y'u Rwanda muri kaminuza zikomeye abenshi tubafite bari muri African Leadership University tufite benshi bari muri UK Birmingham University Portsmouth University tufite benshi abari muri Kenya tufite benshi abari muri Uganda tufite na benshi abacyari kushakisha abari mu ma institutions zisanzwe tufite na benshi batangiye kazi kabo bafite no more work bari gukora so abana bacu bari dispersed everywhere bari benshi bari hanze ariko tufite bishimo ikintu cyose aba babiye bose mwizere kimwe program itwa Cambridge shaka kuba samwizere ka program
metakami abana barakora abana bafite kinyabufura abana bitunda. Aba banyeshuri barangije ni icyiciro cya gatandatu kuvira ishuri ryatangira gutanga uburezi bufite ireme. Kuri ubu hari kubakwa inyubako zijyanye n'igihe kugira ngo iri shuri rikomeze kwakira abanyeshuri benshi bifuza kuryigamo. Uretse abo mu mashuri yisumbuye basoje amasomo, n'abo mu y'incuke ndetse n'abanza nabo bakoze ibirori byo gusoza amasomo. Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali. Mu cyanya cyahariwe inganda cya Gisagara, hari inganda zigaragaza ikibazo cyo kutagira umuriro wa triphase, ariwo muriro uba ufite ingufu zihagije kugira ngo imashini z'uruganda zibashe gukora ku kigero cyo hejuru. Iki kibazo ngo giterwa, turareba ikibazo icyo ikigitera hamwe na Kalisa Evariste. Aha mu cyanya cy'inganda cy'akarere ka Gisagara, tugeze mu ruganda rutunganya ambaraje cyangwa se ibikoresho byo gupfunyikamo, ariko ni uruganda rufite igice kinini cyo kurangiza ibi bikoresho bigakorwa urebye hakoreshejwe intoki. Tukabaje rero batubwira yuko ibiterwa n'ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi bakoresha, kubera yuko badafite transformateur kugira ngo babashe kubona umuriro wo mu bwoko bwa triphase. Impamvu itera ko hari abariho bakoresha intoki, urebye uruganda niho rugitangira. Mu gutangira rero twasabye umuriro, kubera ko hano nta triphase ihagera hafi. Batubwira yuko bisaba yuko baduha transfo hanyuma tukishura. Bamaze kuduha quotation, bigaragara yuko ayo mafaranga ari menshi cyane. Nk'uruganda rugitangira hafi miliyoni 42, ku ruganda rutangira ntabwo biba byoroshye. Ariko ntabwo twicaye, twashatse ibisubizo, tureba uko imashini yabikora ikoresheje monofazi. Umukozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ingufu REG, ushinzwe guhuza ibikorwa bya REG n'abafatanyabikorwa no kumenyekanisha iki kigo, Geoffrey Zawadi, avuga ko hahozeho gahunda yo gufasha inganda zigitangira kubona bimwe mu bikoresho by'amashanyarazi, ariko ubu ngo ingengo y'imari yari igenewe iki gikorwa yararangiye. Ariko avuga ko gushyiraho ibikorwa bijyanye n'amashanyarazi ahatuye abaturage cyangwa hari ibikorwa by'ishoramari nko kuhashyira za transformateur ari inshingano ya REG. Abafite iki kibazo mu cyanya cyahariwe inganda cya Gisagara abizeza ko bazabasura kugira ngo barebe uko giteye, nyuma ngo bakazagikemura bijyanye na gahunda y'ibikorwa REG isanzwe ifite. Twasaba umuyobozi wa REG wa Gisagara akazahagera akaturebera, ushobora no gusanga byaranakozwe, ushobora gusanga abagisagara bafite amakuru y'ikibura n'igihe kizakorerwa. Ubwo icyo twakora ahubwo ni ukubavugisha bakaduha amakuru ari tekinike, niba barahasuye niba batarahasuye bakahagera, noneho bakabihuza na gahunda isanzwe ihari yo gukwirakwiza ibikorwa by'amashanyarazi hirya no hino mu gihugu, cyane cyane muri ako karere ka Gisagara. Yego, twaba hanone w'amakuru ari specific kuri aho hantu. Muri iki cyanya cyahariwe inganda cya Gisagara habarurwa inganda zirindwi. Kuri ubu mu gihugu inganda zifite uruhare rungana na 22% mu musaruro mbumbe w'igihugu. Kalisa Evariste mu karere ka Gisagara. No komisiyo y'igihugu y'amatora yatangaje ko ibikorwa byo kwiyamamaza bikomeje kugenda neza, ariko kandi isaba abakandida gukomeza kubahiriza amabwiriza yatanzwe ni komisiyo. Ibi rero byatangajwe na Vice Perezida w'iyi komisiyo, Mutima Ukeye Nicole, kuri uyu wa gatanu nyuma y'iminsi 7 ibikorwa byo kwiyamamaza bitangijwe mu gihugu hose. Komisiyo y'igihugu y'amatora ikomeje gukurikirana ibikorwa byo kwiyamamaza, haba ku bakandida ku mwanya wa Perezida wa Repubulika ndetse no ku mwanya wa Depite. Muri rusange ibikorwa birimo biragenda neza. Tunashimira abakandida ndetse n'abafasha gutegura ibi bikorwa, bikorwa mu ituze ndetse hubahirizwa amategeko n'amabwiriza. Nk'uko amategeko n'amabwiriza ya Komisiyo y'igihugu y'amatora bibiteganya, birabujijwe kwiyamamariza mu mavuriro, ku mashuri, ku nsengero, ku ngoro z'ubutabera ndetse no mu masoko. Ariko byakomeje kugaragara ko hari uturere tuba dufite ahantu hake ho kwiyamamariza. Binagaragara ko hari abakandida babifuriza kwiyamamariza ku bibuga by'ibigo by'amashuri. Turabamenyesha ko kwiyamamariza kuri ibyo bibuga by'ibigo by'amashuri byemewe, ariko mu gihe abanyeshuri batarimo kwiga. Komisiyo y'igihugu y'amatora kandi iributsa abakandida ndetse n'ababafasha mu bikorwa byo kwiyamamaza ko bakomeza gukurikiza amategeko n'amabwiriza ndetse no gutegura ibyo bikorwa mu ituze. Hagize aho bahura n'imbogamizi cyangwa bakenera ibisobanuro, turabasaba ko bahamagara ubuyobozi bw'inzego z'ibanze cyangwa se Komisiyo y'igihugu y'amatora.
Komisiyo kandi iributsa inzego zibanze gukomeza gufasha abakandida kubona aho biyamamariza, birinda ko hagira abakandida bahurira ahantu hamwe icyarimwe. Abitabira ibikorwa byo kwiyamamaza kandi nabo baributswa ko bakomeza kubikora neza, hubahirizwa amategeko n'amabwiriza kandi mwituze. Murakoze, tubifurije amatora meza. Na dusoreje makuru twari twateguriye isambirizo zose turakugeza andi makuru mu buryo burambuye hamwe na ekipe yose yamfashe kwa isaya makuru turabashimiye. Ngendi Gloria Mukamabano, Imana ibarinde.